Sinshaka kwirirwa mvuga wa mugani w'ikinyarwanda. Bimwe bavuga ko Rwanda rugira rute. Ntiruterwa. U Rwanda kubera ko ari ruto ntabwo tuzategereza udutera dusanga hano. Uko bivuze ngo ubwo tugiye kurwanira iwacu tuhangize. Oya. Tuzabasanga aho igihugu ari kinini. Kandi sibo Imana yahaye amahirwe yo kuba banini. Ubuto bwacu turaburinda. Noneho tukajya mu binini tukabirangirizayo. Yeah.
Bravo, bravo, Vanya Masechi! Alô, Alcunhária, Turumvicana! Turumvicana, Turumvicana, alô, Alcunhária! Vanu, Vanya Masechi, rero! Ndishimye kubona uyu mwanya ngo duhurire aha tuganire twibukiranye kandi twishime ndahera ku kintu cya mbere nashimiye nubushize abantu ba Nyamasheke naje hano muri 2022 ikintu cya mbere nahereyeho ni ukubashimira uko mwafashe umutekano muri 2019 Murabizi abanyarwanda tuvuye kure tuvuye kera n'ibibazo byinshi bitandukanye tugiye tunyuramo ariko tukanga tukiyubaka tukubaka igihugu cyacu mu 2019 biratangaje twari tuzi ko ubundi ibyo byasigaye inyuma kure muri ibuka hari abantu bavuye hakurya mu gihugu cy'abaturanyi b'abanyarwanda bababeshye nk'ubu baracyariho nabo babeshya ko muri Nyamasheke usibye guturira ishyamba bashaka gukoresha bari bana babeshye ngo muri Nyamasheke ngo hari abantu benshi batumvikana na FPR batumvikana n'ubutegetsi buriho bashaka guhindura ibintu ubwo ngo bambuka baje gufatanya nabo ngo babatere inkunga barwanye ubutegetsi ndetse bababeshye nibyo nibyo ndetse ndabivuga ngira ngo nihute tujye ku byangombwa ndetse bababeshye ko bashyigikiwe n'amahanga nk'uko n'ubu ngubu babivuga ariko sinirwa mbasubiramo murabizi kandi nabivuze icyo gihe naje kubasura uko byagenze
nibake muri bo bazaba ari inkuru kandi nuko basanze baribeshye mwese abanyamasheke muri abanyarwanda nk'abandi banyarwanda muri mu nzira imwe yo kubaka umutekano w'u Rwanda bene abo rero baracyahari murabo bazi no muri imyaka ibiri ishize n'ubu biracyariho abandi bari hakurya ari mu gihugu cy'igituranyi cy'uburengerazuba ari cyo mu majyepfo bavuga ko bose bashaka gutera u Rwanda abanyarwanda ndetse barambiwe ubutegetsi buriho bwarambiwe abayobozi ko bashaka gufasha abo barambiwe ndetse bavuga ko bo bazabihindura bihagarariye iwabo bafite ibikoresho bashobora kohereza mu Rwanda noneho b'abanyarwanda bagaheraho bahindura ariko abantu nk'abo bibagirwa vuba barabigerageje n'ubundi nyine kenshi ariko banibagirwa nibyo tubabwira buri munsi sinshaka kwirirwa mvuga wa mugani w'ikinyarwanda bimwe bavuga ko Rwanda rugera rute ntiruterwa ndetse nababwiye ko kenshi nagiye mbabwira nabwo ubu ntibabyumvise cyangwa barabyibagiwe nababwiye ko u Rwanda rwacu turaruzi ni ruto ariko ni nabo barugize ruto bamwe kuko bagiye baruca mu bice bitandukanye ariko narababwiye ngo u Rwanda kubera ko ari ruto ntabwo tuzategereza udutera dusanga hano uko bivuze ngo ubwo tugiye kurwanira iwacu tuhangize oya tuzabasanga aho igihugu ari kinini kandi sibo imana yahaye amahirwe yo kuba banini ubuto bwacu turaburinda noneho tukajya mu binini tukabirangirizayo kandi nabwiye n'abandi nabo niba bumva nabwiye ngo kurinda u Rwanda ntawe tubisabira uruhushya nawe dusaba uruhushya ngo aduhe uburenganzira bwo kwirinda turirinda abo rero
bahiga gutera u Rwanda cyangwa babikoze nanone nabibutsa ngo bashatse bacisha make bashatse bacisha make tukabana tugahahirana twese tukiteza imbere nibatabishaka ntibindeba ubwo ariko ndarangiriza kuri ibyo mbabwira ngo ikintu cy'umutekano nicyo kibanze kuri twe ku Rwanda noneho ibindi bikubakiraho kugira ngo rero ushobore kwirinda neza urinde umutekano neza bishaka imbaraga z'abatuye icyo gihugu cy'u Rwanda cyacu twebwe abanyarwanda kwiyubaka cyane cyane tukubaka ubukungu nibwo bwaduha imbaraga zo kugera n'ibikoresho twifuza kwirinda Reka ibyo kwirinda n'iby'abo bandi baduteza umutekano muke mbe mbishyize iruhande tujye ku bindi by'uyu munsi mbere na mbere reka nshimire Arivera Mukabaramba nshimire ndabamenye natwe twakumenye ijambo mwatugejejeho reka abe ryo mperaho nabashimiye ijambo ryo kwiyubaka twubaka ubumwe abanyarwanda bakaba abanyarwanda ntihabemo abagatulika abayisilamu abadiveni n'ibindi byinshi ahubwo kandi ntihabemo abahutu abatutsi abatwa ibyo abashaka kubiba babe ibyo bashaka ibyo ari byo byose ariko twebwe icyo dushyira imbere ntawe twabuza kugira idini riniri ntawe twabuza kwiyita ubwoko ubu n'ubu babifitiye uburenganzira ariko ikibanze duharanira ni ukuba umunyarwanda umunyarwanda ikindi icyo ari cyo cyose waba cyangwa wifuza kuba ugifitiye uburenganzira igihe kidashobora guhungabanya umutekano w'abandi igihe kitabangamira abandi batari nkawe ni ukuvuga rero ngo ibyo byose tubikoresha kubishyira hamwe kubaka u Rwanda kubaka ubunyarwanda kuba umunyarwanda sibyo kuba umunyarwanda rero nayo iyo tumaze kubyumva dutyo turi umunyarwanda uri umunyarwanda ariko ufite iki niho duhera rero twubaka ubukungu
ibyavuzwe byose nabandi babanje kuvuga mbere yabo nari maze kuvuga amazina hari ibyo batubwiye hari ubuhinzi n'ubworozi ndetse bizamuka bikaba ibya kijyambere hari ukwikorera gukora business abakoraga business bakishingira imirimo bakiteza imbere hari ukwiga kugira ubumenyi ubundi buri wese afite ubwenge ariko ntabwo buri wese afite ubumenyi mwarimu zitandukaniro nyirango hari ubumenyi hari n'ubwenge ubwenge buri wese arabufite ubumenyi ntabwo buri wese abufite burashakwa twifuza rero ko buri munyarwanda yiga akagira ubumenyi akagarukira aho ashaka kugarukira hari hose twifuza n'abanyarwanda kugira ubuzima kugira ubuzima bwiza hari ubwo abantu biha bitewe n'uko bifata hari n'ubundi buhabwa mu nzego zitandukanye z'ubuzima ibyo byose ari amashuri atanga ubumenyi ari n'aho abantu inzego z'ubuzima ziri aho bazisanga hose hakubakwa kandi hakubakwa bya kijyambere ntabwo ari ukujya kwa muganga mu bitaro ngo usange ni nka bya bindi bavugutira imiti mu gikari ntabwo ari ukuvuguta imiti n'ubwa kijyambere niyo mihanda mwavuze imihanda amashanyarazi ibikorwa remezo byose nabyo hari ibimaze kugerwaho hari byinshi tugishaka kugeraho tugishaka kubaka ibyo byose twabigeraho dufite ubufasha bwanyu muhereye ku gikorwa cy'itariki 15 z'ukwa 7 hanyuma noneho mukongeraho ibikorwa byanyu bwanyu ndetse n'ukuntu mwunganirana hagati yanyu n'ukuntu abanyarwanda n'abaturarwanda bunganirana n'inzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda ibyangombwa rero by'iterambere by'u Rwanda bikubiye muri ibyo ngibyo ndetse tukubaka inganda za bya bindi abantu bose bavugaga bakora ari abahinga ibyayi ari abahinga ibyo ari byo byose yaba ikawa byaba ibijumba byaba ibigori byaba ibitoki n'ibindi ariko noneho tukagira inganda zikora n'ibindi byose hari ibintu muzi u Rwanda rukenera
cyane cyane bikunze kuba muri Afurika hose dufite ibyangombwa byose dukoze inganda zibitunganya twakwihaza ndetse tugahahira n'amahanga ariko uko bimeze dufite ibyangombwa byose nta nganda dufite zo kubyongeraho agaciro icyo dukora bijya hanze ku mafaranga make noneho bakazabitugarurira byatunganijwe ku mafaranga menshi biduhenze abantu bafite bwa bwenge navugaga rero bafite politiki nzima ikora icyo wakora kandi icyo dukwiriye gukora nk'abanyarwanda ni ukongera agaciro ku musaruro wacu wose tukagira inganda zibikora ahubwo aho kujya kubivana hanze kandi byavuye hano bitunganijwe kuva hanze tukaba twe twahahira abo hanze byatunganirijwe hano ibyo byose biha akazi buri munyarwanda biha mwebwe abato muri hano duhanze amaso y'ibyiza by'ejo uko bizaba biza sibyo nicyo FPR ibifuriza nicyo FPR nabifatanije nabo bababwiye batubwiye bindi mitwe ya politiki buriya imitekerereze n'imwe uko dukwiriye kuba twubaka igihugu dufatanije nibyo nyibyo dushingiraho guhitamo rero itariki 15 z'ukwezi gutaha ni uguhitamo gukomeza iyo nzira yo kwiyubaka no kubaka igihugu cyacu muri ubwo buryo icyo tubatezeho rero mwebwe urubyiruko rwacu ndetse n'abandi ntimukitinye ntimukagire umususu igihe cyose n'igihe cy'ibikorwa bya buri munsi bisanzwe mujye mwumvamo mwiyumvamo ko mufite ubwo bushobozi niba ari buke dushake ko tubwongera n'uwaho uzatubwira kare ukoresha abantu bane ubu bashaka kugera kuri 800 mu myaka 5 ukora toni imwe mu cyumweru cy'ibyo akora nagira ngo abari hano dukorana nabo bakorana n'abaturage uriya baba bakwiye kumwegera bakareba icyo akeneye bakamwongerera ibitekerezo bakamwongerera ubufasha ibintu bikihuta ntabwo byagenda dushaka kwihuta mu majyambere kandi birashoboka buriya aragenda buhoro nk'uko yabivugaga kubera ko arakora wenyine ibyo ashoboye aragerageza uko ashoboye ariko ntabwo aragira ubufasha bwatuma ibyo akora byiyongera ubwinshi cyangwa byihuta nicyo rero
mugiye gutora FPR umuyobozi wa FPR politiki ya FPR politiki ya FPR irimo ubufasha bw'umuntu nkuriya n'abandi Nimukitinye rero mujya mutinya ikibi gusa ikibi nicyo gitinywa naho ibindi bizima ntimukaje Nimugashidikanye ko mushoboye kandi bidashobotse muri uyu mwanya abantu babifatanya bigashoboka Inzego rero ziri hano ubwo zabyumvise ariko namwe mwese mwabyumvise mujye mutinyuka mugane inzego z'ubuyobozi muzibwire ngo ariko turakora ibi mwadufasha iki turafite twatangiye dufite aho tugeze hari ubufasha buhari butanamenyekana ubwo urumva ko budatangwa rero bantu banyamasheke rero nibyo ngibyo ibyinshi ibyiza biri imbere dore ku mutekano tukongeraho imiyoborere myiza tukongeraho gukora no gufatanya nta gishobora kutunanira ibintu bizihuta ndabashimiye cyane nzagaruka kubashimira kariya kazi twakarangije nzaza n'ikindi gihe icyo ari cyo cyose kugira ngo dufatanye murakoze cyane Musigarane amahoro y'Imana.